Yesu ashimwe nshuti za resiterapete, Imana iguhe umugisha, wowe wahisemo gusenga ubudasiba, ni ukuri Imana niguhaze ibyiza gusa. Ese ufite umutima watakaje ibyiringiro? Uri kumva wihebye? Uri kumva ubabaye? Uzaniye zaburi yihumure ku buzima bwawe. Iyi zaburi nuyisoma uzabona ubwiza bw'Imana buzakuzura. Nurangiza ushime Imana. Igihe cyose uzajya ubumva ubabaye ujye uyisoma. Nurangiza uyisengeremo, ubuzima bwawe buzahinduka igitangaza. Imibereho yawe izatangaza benshi. Igihe uzajya bumva urwaye, wenda hari indwara ikunanije, wenda hari ikintu cyakubabaje, wenda wiciriye urubanza kubw'ibyaha wakoze, mbese wumva uri muri energy ziri negatifu, niko navuga, jya ufata zaburi ijana na gatatu, uzongera uhabone ubumana. Uzongera uhabone ubumana buhambaye, uzasubizwamo imbaraga. Haleluya. Haranditse ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Uwiteka akora ibyo gukiranuka, aca imanza zitabera, zirenganura abarenganwa. Yamenyesheje Mose inzira ze, imirimo ye yayimenyesheje abana ba Isiraheli. Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyembabazi. Haleluya. Atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi, caho akarongo, hakomeza kurwana iteka, ntagumana umujinya iminsi yose. Ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu, ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu. Nk'uko ijuru ryitaruye isi, nuko imbabazi agirira abamwubaha zingana. Nk'uko aho izuba rirasira hitaruye aho rirengera, uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu. Nk'uko se w'abana bagirira ibambe, nuko Uwiteka arigirira abamwubaha. Imana yacu ishimwe cyane. Iyi zaburi ndayikunda cyane. Inyereka ubwiza bw'Imana burenze, inyereka urukundo rw'Imana runini cyane, inyereka imbabazi zayo. Buri gihe cyose nacumuye, buri gihe cyose numva nacitse intege, mpita nsoma hano havuga ngo ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu. Nk'uko ijuru ryitaruye isi, niko imbabazi atugirira zingana. Imana yacu irahambaye. Nk'uko ijuru ryitaruye isi, niko imbabazi akugirira zingana. Ibyaha byawe ni bito cyane kurusha imbabazi Imana ifite. Ibyo ubona biguciye intege ni bito cyane kurusha ibambe Yesu akugirira. Nk'uko se w'abana bagirira impuhwe, niko n'Imana yacu itugirira ibambe. Igihe cyose ihora ishaka kutwitaho, igihe cyose ibishaka ko twishima, igihe cyose ibishaka ko duseka, igihe cyose ibishaka ko dutera imbere, igihe cyose bidushakaho ibyiza, Imana yacu nuko imeze. Igihe cyose uzajya uba wacitse intege, ujye umbabarira usome iyi zaburi ngo niwe ukiza indwara zawe zose. Bashyizeho zose nshuti, bashyizeho zose, ntago bavuze izi n'izi, bavuze zose. Na za zindi abaganga bavuga ngo ntizikira, bavuga ngo nta muti nta rukingo, Yesu yazishyizemo, nazo ziri muri izo zose. Yesu arazidukiza. Imana ishimwe. Acungura ubugingo bwacu ngo butajya muri rwa rwobo. Satani yacukuye urwobo,
abantu bacukuye urwoho bashaka dupfa bakuroze bakugambaniye baguteze ubutego ahangaha ngo Yesu aracungura ufite Kristo wo gucungura buri munsi Imana ishimwe ufite Kristo yagucunguye ku ngoyi y'urupfu rw'iteka ariko ufite na Kristo wagucunguye ku ngoyi y'urupfu rw'umubiri Imana byose irabikora akwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba ubyambaye ku mutwe ikamba ni ikintu wambara ku mutwe ni ukuvuga ngo ujye ugenda ubuze ngo wambaye imbabazi ku ruhanga rwawe nushaka wifate ku gahanga uvuge ngo hari imbabazi ngo ahandi ngo hari ineza kugirirwa neza n'imbabazi ubyambaye ku ruhanga ujye uvuga uti kuva none kugeza iteka ryose nambaye imbabazi ndetse n'ineza Imana ingirira imbabazi ni otomatike Imana imineza ni otomatike kuko ndabyambaye nk'ikamba bimfasheho ntabwo ari ikintu ntira ngo ejo kibe cyagiye ejo kibe cyagiye ako kanya nyimara guhura n'ibibazo n'intambara n'iki n'ibyaha n'ibyago imbabazi zirabitwikira ineza ikabitwikira nkahita mpinduka mushyashya mu izina rya Yesu Imana yacu ndayikunda kandi ngo atinda kurakara ngo afite kugira neza kwinshi fatanya nanjye dusengera mu ino zaburi 103 Uwiteka Imana ikiranuka Imana nziza mana y'agakiza kanjye himbazwa mutima wanjye himbaza Uwiteka mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera nongeye kubivuga mutima wanjye himbaza Uwiteka ibindimo byose bishime izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo ntiwibagirwe ibyo yakugiriye byose nago nibagiwe aho yankuye sinibagiwe ibyo yankoreye sinibagiwe intambara yandwaniriye ndabyibutse byose nibutse ibyo wakoze Kristo nibutse aho nanyuze nibutse urugendo rw'ubuzima bwanjye nibutse amavuko yanjye nibutse imikurire yanjye yo mu bwana nibutse imyigire yanjye nibutse aho nagiye mba intambara zose zari zihari nibutse amambushi y'ubuzima nagiye ntaruka nibutse indwara wagiye unkiza nibutse akarengane wagiye untambusamo nibutse abanzi wagiye unkiza ndabyibutse byose data nanjye ndavuga se ngo himbazwa ngo mutima wanjye himbaza Imana nanjye ndi kugushima Kristo nibutse kuri Imana yo guhimbazwa ni wowe ubabarira ibicumuro byanjye ni wowe ubabarira ibicumuro byanjye ni wowe unkiza indwara zanjye zose ni wowe unwikiriza ineza ni wowe unwikiriza imbabazi nambaye ineza n'imbabazi zawe ku ruhanga nambaye urukundo rwawe nk'ingofero nambaye byose bituruka mu kiganza cyawe uburinzi bwawe ni bunini kuri njyewe uri Imana impumuriza umutima uri Imana imbabarira n'ababaye haleluya himbazwa kubw'iyo mpamvu himbazwa wowe ubabarira ibicumuro byanjye nk'uko ijuru ryitaruye isi nuko wajyanye ibicumuro byanjye kure yanjye ibyaha byanjye byose nanjye nyitandukanyije nabyo ibicumuro byanjye nibimveho nk'uko ijuru ryitaruye isi aka kanya ndatangaza ko igicumuro cyose kimvuyeho kigiye kure yanjye mu izina rya Yesu wa Nazareti nta muvumo w'ibyaha ngifite zaburi 103 ibinkuyeho ijambo ry'Imana ribinkuyeho yo ijuru n'isi uko bitandukanye niko nanjye ntandukanye n'igicumuro cyanjye cyose mu izina rya Yesu wa Nazareti Imana y'imbabazi imbere y'ubuzima Imana y'urukundo imbere y'ubuzima Imana y'ibambe imbere y'ubuzima ngo nkuko se w'abana bagirira impuhwe niko nanjye uzingirira impuhwe zawe ndazakiriye impuhwe zawe zijye zibana nanjye impuhwe zawe zijye zigendana nanjye impuhwe zawe njye nzumva muri njyewe njye nzibona ku manywa na nijoro ahandi ntari narabonye impuhwe Uwiteka Imana unyereke ko ari wowe ungirira impuhwe birashoboka ko abantu batangirira impuhwe birashoboka ko nanyuze ahantu nkabona nta mpuhwe bangirira ariko ngo impuhwe zawe nibambe ryawe birampagije ni byinshi cyane kandi ngiye kujya mbibona ahantu hose noneho ngeze ahantu hose mu bantu abari bo bose nzajya amasanga impuhwe zawe nibambe Haleluya Imana ishimwe ndagushimye Kristo mwiza ndagushimye Uwiteka Imana nyiringabo wowe munyabwenge wowe munyarukundo wowe munyemuwe wowe ugira neza ukomezwe mu buzima bwanjye kandi umugambi wawe ukomeze kuba uwo kunkunda no kungirira neza mu izina ryiza ry'umukunzi wanjye Kristo amen